Mwongeye kwirwaho neza nshuti bakunzi ba Pamakio Tv. Dukomeze gushimira abantu bakomeje kuduha umusanzu bakora like, share ndetse na subscribe kuri channel yacu ya YouTube. Muri ab'ingenzi cyane. Kuri uyu wa kane rero nibwo umuhanzi w'icyamamare muri East Africa ndetse no muri Afrika yose Diamond Platnumz yasohoye indirimbo igaragaza amashusho y'ubukwe bwe na Zari the Boss Lady. Nkuko twese tubizi hashize igihe gito Diamond Platnumz na Zari batandukanye kubera amakosa ya Diamond Platnumz yo kumuca inyuma cyane. Iyi ndirimbo akaba yarayikoze mbere bakiri kumwe na Zari the Boss Lady, ariko ntiyafata umwanzuro wo kuyisohora. Ejo bundi rero nibwo yafashe umwanzuro wo kwishyira kuri channel ya YouTube ariyo Diamond Platnumz, yari channel ya YouTube. Iyi ndirimbo yitwa Iyena cyangwa se Ayena mu rurimi rw'icyongereza. Yayikoze ari kumwe n'umuhanzi Raven wo muri studio cyangwa se label ya Wasafi Record. Indirimbo ikaba yarakoze agashya ko kurebwa n'abantu miliyoni imwe mu masaha 16 yonyine. Indirimbo Ayena irimo abahanzi bagiye batandukanye bo muri Wasafi Record, harimo Harmonize, Mbosso, Raven ndetse n'abandi bastare bakina amafilme. Hakaba harimo mama wa Diamond Platnumz na ex-girlfriend ariwe tuzi ku izina rya Wema Sepetu.